Reka mbasuhuze nizere ko muguwe neza cyane. Turi kuri uyu wa gatanu, ni tariki ya 16 Mutarama 2026. Tugiye gusuhuza Ndigura the Poet angani kwijwi ry'uburezi. Ndimo ndaza mbasuhuza ariko n'ubundi bakangurira kubana nanjye kugeza dushoje n'ubundi iyi ngingo nyamukuru mu burezi. Ariko turizera ko muguwe neza by the way. Cyumweru kirarangiye, cyumweru cya kabiri amashuri afunguwe. Ni cyumweru kije mu gihe ibigo by'amashuri byinshi bidafite abayobozi ko bajyahawe bashyashya, ariko still ntabwo benshi baragera ku mashuri. Ni cyumweru cya kabiri aho abarimu bari bafite akazi kenshi kandi gakomeye kajyanye no kwigisha ndetse no gushaka certificates za AI. Ni cyumweru abarimu batize uburezi and certified teachers barimo barikarama abandi bahabwa certificate. Ni cyumweru cyarimo akazi kenshi cyane ko mu burezi. Bahaye ikaze mu majyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba, iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali. Mwese nkomeje kubaha ikaze. Tugiye kugaruka ku zihe ngingo z'ingenzi muri rusange tujye kuba twibandaho muri iyi ngingo nyamukuru yo kuri uyu munsi. Turaza kubabwira ko certificate za AI zagiye ziboneka, ariko ubundi zakagenjerwe gute bite ku barimu batize uburezi bajuriye. Ababonye certificate bo barakanda hehe. Turagaruka ku muhuro wa Deje na bamwe mu bashyitsi yakiriye warugamije iki. Tubabwira ku bayobozi bashya bigo by'amashuri hibazwa igihe bazagerera ku bigo bigiye bitandukanye. Turagaruka muri koperative Umwarimu Sako, hari ishami ku munsi w'ejo riba ritari gukora, haraba habaye iki. Nibyo rero tuje kuza tugarukaho by'umwihariko, babwira ko kugira ngo ubane n'ijwi ry'uburezi n'umwunga news byoroshye ukanda kuri subscribe, ugatukana ukazogera, ukanda kuri like, uganda no muri comment, ukada ibitekerezo bigiye bitandukanye. Ndigura the Poet nkomeze kugenda bana namwe 5 kuri 5 ngaruka n'ubundi muri studio mbageza amakuru agiye atandukanye. Tufitiye n'andi makuru agiye atandukanye by the way agenda avugwa hirya no hino. Turagaruka mu karere ka Gatsibo ku mugabo ukuze kandi ushyiraho intego, cyo nabyo turaza kubibabwiraho n'andi makuru yose ahari. Reka twihute. Certificates za AI abantu bamwe barazibonye akageraho kwibazwa bati ese biragenda gute, nyuma yo kuzibona biragenda gute. Ariko mu gihe tugitegereje twese nk'abitsamuye inama, umuyobozi muri REB ushinzwe iterambere ry'abarimu ni Leo Mugenzi yasezeranyije ko bagomba gukora inama bakagira umucyo bashyira kuri aya mahugurwa, haba igihe by'ukuri azarangirira na certificates zikenewe. Abamaze kuzibona ubundi hariho gahunda yo kuzishyira muri mifotra cyangwa muri IPPIS. Ahangaha rero benshi bakaba barazishyizemo, ariko hakaba ari n'abatarazishyiramo nabo bagakwiye kuzishyiramo. Icya kabiri, ntekereza ko nk'uko ari kimwe mu bisabwa bagakwiye no kuziprintinga bakazikiriza ubuyobozi bw'amashuri. Yes, ubwo niko mbitekereza. Wowe urabitekereza ute? Reka duhurire hariya muri comment, dukomeze tugende tuganira 5 kuri 5. Hanyuma bite ku barimu batize uburezi bajuriye. Nuko ngo mu minsi yashize nibwo hasohotse urutonde, hasohotse diplome cyangwa se certificate z'abarimu batize uburezi bigisha mu mashuri abanza. Hanyuma izo certificate zimaze gusohoka, abarimu bati turakanda hehe. Hari abandi batishimiye ibyemezo barajurira. Ntekereza ko batangiye gusubizwa, bamwe batangiye gusubizwa. Ariko kandi abajuriye ubundi hari abajuriye amanota n'abajuriye imyirondoro, ariko hari n'abandi nzi neza sinzi imba byararangiye, ariko amakuru mfite nuko hari n'abagerageje gushakisha kureba results zabo ntibyabakundira. Ntekereza ko batangiye gusubizwa. Hanyuma ababonye certificate bo hagakwiye gukurikiraho iki. Cyagakwiye gukurikiraho ni nka kiriya cya AI, no gushyira sira certificate mu rwego rwa muri kuri iriya ntuza, kuri iriya profile ya mifotra cyangwa se IPPIS, mu rwego rwo kugira ngo nyine babe recognized ko nabo babaye certified. Then
erega banaziprintinze bakazihereza abayobozi babo, ntekereza ko ntacyo byaba bitwaye. By the way, yes, ntekereza rero ko ari ibintu byiza cyane. We ufite igitekerezo ki, reka duhure muri comment section tukomeze tugende tuganira. Reka tugaruke mu kigo cy'igihugu gishinzwe uburezi bw'ibanze, ni REB. Angaha ndi kubona rwose umuyobozi mukuru wa REB, Deje Mbarushimana Nelson, Dr. Mbarushimana Nelson, akaba yararimo arayobora inama yo gusuzumaho imirimo igeze hamwe n'abayobozi b'ishuri rya Maranyundo ku bijyanye n'ikorwa ry'ikigo cya STEAM kiri kubakwa muri Maranyundo Training and Learning Center, cyase nyine ni MTLS, Maranyundo Training and Learning Center. Rero izi ntumwa kandi zagiye zisura zasuye REB MP Studio mu rwego rwo kureba uko bazagenda babyifashisha mu mahugurwa y'abarimu na gahunda ya CPD cyangwa se Continuous Professional Development, amahugurwa ahoraho iterambere y'umwuga. Ariko mbonye CPD nibuka abantu bahozeho bitwa aba mentors. Byaje kugenda gute? Mentorship iracyakora hirya no hino mu kigo, se bafatwa gute? Sebo ntabwo baba barabaye muri babarimu bahise bahura n'ikibazo cy'uko batujuje amasaha, cyane ko amakuru yageraga ku Murunga News n'ijwi ry'uburezi nuko bano mentors ngo babagabanyirizaga amasaha mu rwego rwo kugira ngo babashe kwita kuri bagenzi babo muri izi za CPD, kubahugura mu buryo bugiye butandukanye. Hanyuma ukibaza ko mu gihe hasohokaga abarimu batujije amasaha hatasohotse itegeko rirengera aba mentors, aho bo bazongera kwemererwa ko bahabwa amasaha makeya, mu gihe ko ntekereza ko mu byasohotse bavugaga umubare w'amasaha umwarimu cyangwa se periode agomba kutajya munsi, ariko ntaho higeraga haba ngo yenda nota bene bavuga bati umwarimu ushinzwe CPD cyangwa se ushinzwe amahugurwa ku kigo ni mentor, we irenga yobora wenda rimwemerera amasaha agera amezi atyo, cyane ko hagiye habaho icyuka abarimu bavuga bati nibyo dufite duties n'inshingano zigiye zitandukanye, ariko still duhura n'ikibazo cyo kutuzuza inshingano, cyane ko tubura umwanya wo gutegura izi CPDs kugira ngo twuzuze plan yacu, bityo rero batugabanyiriza amasaha. So ubwo ngubwo nari mbikomoje kuri iriya nkuru. Tuganire nimba uri mentor bihagaze gutaho ngaho ku kigo cy'amashuri. Reka duhite dukomeza. Abayobozi bashya b'ibigo by'amashuri haribazwa ngo bazagera ku mashuri ryari. Iki ni icyumweru cya kabiri kimaze kwirenga, by'umwihariko ibigo by'amashuri byahawe abayobozi bashya kugeza ubu ntabwo barakandagirayo, baracyategereje. Bamwe twaganiraga bavuga ko bagitegereje amabaruwa, bagitegereje ko ibyo bintu bihabwa umucyo. Ntekereza ko wenda muri iki cyumweru cya gatatu REB ishobora kugira umurongo ibihereza mu rwego rwo kugira ngo bagere ku bigo by'amashuri. Kubera iki? Kubera ko ubu hari serivisi zitari gukorwa ku bigo by'amashuri kubera ko aba bayobozi badahari. Ikindi ntekereza ko abayobozi bamaze nabo gusorwa muri iyi gahunda n'ubwo baba bagihari, wenda ubwo ndavuga muri babandi bari mu byiciro bibiri. Hari abagitegereje ko bahabwa akazi hirya no hino ko kwigisha, hari n'abandi bategereje guhabwa inama zo kuba bajya mu kiruhuko cy'izabukuru, ariko se bajya mu nshingano nkande mu gihe bazambuwe. Ntekereza ko ibi bigo fonctionnement yo ku kigo bishobora kutoroha. Ushobora no gusanga hari ibintu birimo biragenda bipfapfana hari hirya mu bigo by'amashuri kubera ko abayobozi badahari ko akoze tukwamo nkuru. Ibyo rero ntekereza ko byaba byiza REB iramutse ishyize umucyo n'uturere kugira ngo bapushinge hard kugira abayobozi b'ibigo by'amashuri bajye ku bigo, bajye mu nshingano, bityo batazagira ibyo bazabazwa batarahagera. Ariko ntekereza ko batabibazwa, ko ntekereza ko bazatangira kubazwa inshingano mu gihe by'umwihariko hazaba bamaze guhabwa handover. Yes. Reka tujye muri koperative umwarimu Sako. Hari ishami ryavuze ko muri weekend riba ritarimo rirakora. Ni by'umwihariko ni ishami ryo mu karere ka Gakenke,
aho ritagomba gufungura ku munsi w'ejo tariki ya 17 z'ukwa mbere 2026 kubera igikorwa ngo cyo kwimurira ibikoresho by'iryo shami mu nyubako nshya iri hafi y'aho bakoreraga mu mujyi wa Gakenke. Serivisi ngo zikazasubukurwa ndumva ari around kuwa mbere ku itariki 19 aho bazaba bakoreraho muri nyubako nshya. Ntekereza ko ayo n'andi makuru. Yes, mu yandi makuru rero agenda avugwa by'umwihariko mu burezi mu buryo bugiye butandukanye. Reka amakuru yacu dite twihuta dite tujya hari mu karere ka Gatsibo hariya mu murenge Kandebe inkuru aho mbona y'umwarimu rwose y'umunyeshuri ufite imyaka myinshi nahoze nyibona mu kinyamakuru umunsi. Umunyeshuri mukuru urimo rwose urakikimba uragenda ukikimba amasomo. Abantu benshi bamwe mu banyeshuri bati twe ubundi twari tuzi ko cyatwibwiraga ko by'ukuri uyu nguyu atari umunyeshuri mu gihe yazaga bwa mbere, ahubwo twe twagira ngo ni umwarimu. Ariko by the way nahoze mbona ko ndabigarukaho mu makuru nsoza. Ni umunyeshuri w'imyaka 42 y'amavuko, akaba ari wo mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Nyagihanga, akaba yiga ku kigo cy'amashuri cya École Secondaire AP Ngrama. Akaba avuga ko yasubiye kwiga afite imyaka 38 ubu akaba amazemo imyaka 4 kandi ngo agomba gusoza aya mashuri. Ndi kumubona rwose ubona ko ari umuntu mukuru, ubona ko ari umuntu mukuru rwose uba urimo uragerageza kugenda agenda yiga tuje atekanye. Ntekereza ko rwose byaba ari byiza cyane gukomeza cyangwa se agakomereza aho yarageze. Nazo mbona muri Uganda ni kuva ko President Yoweri Kaguta Museveni yongeye rwose guhigika uwo bari bahanganye Robert Kyagulanyi cyangwa se Bobi Wine. Ariko ntekereza ko ku rundi ruhande Bobi Wine yagize gutya akamagana ibyavuye mu matora. Ntekereza ko sinzi impamvu uyu muco kwamagana ibyavuye mu matora sinzi impamvu ukunda kuturango cyane, ariko no muri Amerika byigeze kuba by the way. Yes, hanyuma ntekereza ko nukoro nyine byaba bihagaze. Ariko ntekereza ko mu yandi makuru nabonye New Bosco yashinze urugo. Ariko tugarutse mu kigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, hari amashuri atandukanye agenda rwose agaragaza uko yagiye akora cyangwa se uko yagiye atangira igihembwe cya kabiri muri inspection. By'umwihariko ni inspection yatangiye ku itariki 7, ikaba agenda ikorwa hirya no hino mu bigo by'amashuri mu rwego rwo kugira ngo harebwe neza uburyo iki gihembwe cyatangiye. Mu yandi makuru ndimo ndagenda ntohoza, hari abanyeshuri bagiye bacikiza amashuri by'umwihariko bari bageze mu mwaka wa 5 umwaka wa 6 gutyo. Ariko ubu ngubu amakuru mfite bakaba rwose bari kugenda bahabwa amahirwe mu rwego rwo kugira ngo nabe bagende babona diplome. Ntekereza ko ari ikintu cyiza. Why not? Naho ndi kuyatohoza kugira ngo mbabwire nti wagwana ubundi byari bihagaze gute. Reka mite nsubira ku bitekerezo byatanzwe ku nkuru iheruka. Reka twizere ko Ahmad uguwe neza ati muri aho cyane the poet. AI yabaye akasa mutwe cyane. AI yabaye AI. Ugomba kujya murara murota AI ikoranabuhanga rigezweho. Paye twizere ko amahoro ati turahabaye cyane nanjye ndahabaye ku bwanyu. Marie Claire aterega Rusizi nta connection zikunze kuhaba, hari ubwo amakuru atatugeraho ku gihe. Rusizi reka twizere ko muri amahoro. Iri Defense ati hello turagukurikiye nanjye mba mbabona nicicikiye mu gace bucece the poet. Hanyuma mu yandi makuru iri Defense ati byiza
kuba bashubijwe mu nshingano. Très bien. Jeannette ati turagusuhuje cyane. Nayo ndagusuhuje cyane. Valence ati kubona certification code kuri understand how AI impact you and your government zarabuze pe abishinzwe babikemure. Ariko Vale nabonye ngiyo bitinze ushaka kwandikira email biri hasi. Hari email biri hasi rwose kubwira iti nimba bitinze gerageza wandikira email. So have you tried that option so far? Jonathan mumeze mutese none subwo abazahembwa n'umushahara cyangwa no gutsindisha. Abazahembwa n'umushahara cyangwa no gutsindisha. So John ntago nzi ngo warusobanuye iki neza, ariko still ushaka kongera ukandika comment cyangwa ukanyandika kuri 0785 86 hanyuma aka kantu tukagasesengura. Joshua twizera kuri amahoro cyane. Joshua turi amahoro, mani komeze kurinde. Yes, geronde cyari grade poet. So no munsi nabwo hirya no hino mu gihugu harimo hatangira n'ubundi umurenge Kagame Cup, ibintu bikomeza kugenda bihagaze neza rwose. Amakipe agenda yesurana mu buryo bugiye butandukanye. Ntekereza ko rwose amakipe yavuyemo Palesan yakomeje nayo congratulations, twifuriza kugubwa neza cyane kugira mukomeze ibintu mubishyire ku rundi rwego. Abatsinzwe namwe mukomeze mutegure. Yes, muri Uganda ndi kubona Museveni yagize amanota 76.25 niyo afite kugeza ubu. Hanyuma Chankulanyi Robert Bobi Wine afite 19.45 mu gihe Mugisha Muntu afite 0.57. Kasibate Robert afite 0.31. Ikereza ko hari wa mugabo bitaga Dr. Kiza Besigye ari umwe mu bantu barimo bibazwa, bakaba barabanje ntekeza ko amatora bayafunze. So reka mbashimire rero mbifurize kugubwa neza bataguye neza na mu mihangane. Ciao bye bye.